baraje baragerageza bamwongera umwuka biranga basanze yarangije kuvamo umwuka. Uyu mugabo yambukiranyaga ava ahazwi kuri marato yerekeza ahazwi kwa Mutangana ariko yambukiranya umuhanda abanyamaguru bambukira bizwi nka zebra crossing, niko yaje guhita ahura n'imodoka yavaga Nyabugogo yerekeza mu muhanda ujya mu mujyi ihita imusekurira ahanga abanyamaguru bambukira, ubundi uyu muturage ahita yitaba Imana. Noneho reba kuntu feruje zihagarika abantu abanyamaguru bagatambuka n'ibinyabiziga, tugeze ku mwanya w'abanyamaguru turahagarara, duhagaze ubundi ibinyabiziga byari byemerewe gutambuka, umumotari yaragiye gutambuka nawe, uriya munyamaguru yari yahagaze ku murongo barasimbutse abahuriye n'iriya moto hariya muri zebra crossing, nibwo kumujugunya hari yagiye hejuru yayo ahita gushuma umutwe w'inyuma. Ngo yamaze kwitaba Imana niko ndeba bamworoshe. Yikubise hasi ndeba. Bibaye mu kanya twese twari duhagaze turindire ko feruje zizamo. Noneho uriya musaza kubitanyira zo zitari zinjiramo neza zikinyasa. Ahita agongana n'umumotari rero yimutwaye mu ipine ahita kubitaka ngaka inyuma nikabanje. Ahita avira. Bwe twari duhagaze kuri rinye hakurya we yarari hakuno. Yego ntabwo twari duhagaze. Amakosa nayo umunyamaguru kubera ko ntago yubahirije kuna abanyamaguru bunde hano bahuze babitwigisha abantu bakorera hano hafi. Bahoze batwigisha kuntu dutambuka hano. Gucunga rero uriya munyamaguru ataratambuka harimo icyatsi kibisi ukambuka, je mbonye amakosa nayo umunyamaguru ucunze agahita yambuka agahura n'iriya moto. Murangare umuyimo ubura murangare bushobora kuba umunyamaguru abatakurikiye uko bigomba kuba bimeze tabanje kureba. Gusa ariko nanone bavuga ko imbangukira gutabara itaza gutinda yenda ubuzima bwa nyakwigendera buba bwarokotse, ngo dore ko hashize igihe kingana n'iminota igera kuri 30 imbangukira gutabara itaramugeraho. Ambulance yatinze cyane kuko iminota 30 irashize, hashize iminota 30 baraje baragerageza bamwongera umwuka biranga basanze yarangije kuvamo umwuka. Wenda ambulance ijya kuza uriya muntu yajyaga kurokoka kuko ambulance itinzeho rwose barimo bamuhungiza. Anje kuryama ho gakeya kuko yanyegamburaga barimo bamwongerera umwuka, ariko nuko wenda ubutabazi bwatinze ambulance yitiza ntago yari guhita apfa. Iyi mpanuka ibaye nyuma yaho polisi ishami rishinzwe umutekano wo mu muhanda ridahwema kwigisha abanyamaguru uburyo kibambukiranya umuhanda, ayibasaba kuzajya bigengesera mu gihe cyo kwambuka, ikindi bakanakurikiza ibimenyetso byo mu muhanda mu rwego rwo kwirinda impanuka zitandukanye. Nge ndi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Tukavumira Chantal, ikibazo mfite nahohotewe, nabyutse ngiye kwihagarika musanga abantu bicaye hanze basinze bateranya amagambo bararwana, bamare kurwana njye ndahagarara mpagara ruguru yaho, we bamaze kumukiza nta kindi yakoze yahise afata igiti njye ahaguruka arinjya kubita, nibaza ikintu yampoye kiranyobera mva njye nari nicaye mu masaha hafi ya saa 8 bishyira saa 9 kuko nari ngiye kwihagarika. Niyo ndumva ariyo saa, ntabwo narebye ku isaha kuko telefone yari mu nzu. Acomera hano yitwa Nzarubara, yankubise igiti kinshi cyane, dore na hano nakomeretse ahantu hose n'ibiti n'inkoni yakoresheje nkwica inzoka. Nyuma yo kubita ngiye nikubise hasi mva amaraso menshi, bahamagara ambulance irantwara njya kwa muganga. Mu kujya kwa muganga nibwo mvuyeyo saba ko ndenganurwa njya mu mudugudu bampa raporo. Ikintu kimbabaza ni kimwe n'uko umuntu akomereka hano wasaba n'ubuvugizi ntibabuguhereze. Ngiye namuhamagaye mare kumuhamagara ambwira ngo ntahari, mbo ndamubwira nti mfite ikibazo gikomeye ndashaka ko mumpa raporo ko nakomerekewe mu mudugudu wanyu. Arangije arambwira ngo ntahari. Nyuma yaho ni mu kanya ngiye ndamwibonera imbona nkubone muhamagaye ntiyabashe kunyitaba yanyihoreye. Icyo nifuza ni ukurenganurwa mukambariza ubuyobozi bwa hano muri uyu mudugudu impamvu mudatanga raporo. Ngiye nageze hano ntabwo tuziranye pe, nuko mpagera nje nko kuvuga ngo nje kunywa agacupa nkahita ngira gute nitahira nkajya mu bibazo byanjye bindeba. Ubwo nahageze ndaza nsanga bafunze amasaha mbega amasaha yagezemo bafunze saa 8. Mpageze nicara hariya umucoma amasaha yarenze yokereza inyama aho ngaho
yatarenze abari kokereza hariya harura mugaba hagaze ngo rero mucoma yasiriri n'abahungu babiri bamujyana hari nyuma y'inzu babaragondaguranye bakimara kurwana twe twagiye nk'abantu bagiye gukiza tumaje gukiza we mu kumukiza mu kubyuka kwe yabyutse uyu mugore nibwo yarasohotse aje kwihagarika kuko wenda yumvaga n'induru hanze ariko wenda yaje kwihagarika akigera hanze uwo tumaje gukiza we yahagurutse agira gute yadukira uyu nguyu amukubita inkoni we yafashe igiti kiri hariya hasi amukubita inkoni amukubita inkoni wewe wagira ngo ni umuntu wabaye mu Mutara ko arakubita yamukubise n'inkoni yakoresheje yigo yamukubise nkubita inzoka pe by'umwihariko byo twifuza ni uko twagiye ikintu bita justice turashaka justice turashaka ubutabera turashaka kurenganurwa bitewe n'ihohoterwa riba nta kirengera Ni mu rugo kwanjye Nabimana Fidele utuye mu mudugudu wa Nyanza mu murenge wa Bushekeri Fidele yafashwe n'agaragaza kwivuza mu bitaro bya Kibogora bamufata ibizamini basanga ararwaye kanseri amara imyaka 13 nk'uko umufasha abivuga kuko Fidele badashobora kuvuga 13 kaje ari agaheri bamujyana Kibogora baramubaga bamaze kumubaga yongera arafatwa dusubiyeyo bagiye kumubaga babanza kumukura mu nyama bajya kuyipima basanga kanseri yabanjije Kanombe avuyeyo bamwohereza I Butare ntagakijyayo kubera nta bushobozi twabonye dufite mbere yajyaga ajya akajya nk'150 akijyayo ubushobozi rero aho buburiye ahandi handi akijya ntacyo keretse akarere imwe bamuhaye imfashanyo 150 abana nyine nsigaye ngo mu ruhande rwiwe turya ari abaturage nyine bageze ikintu baduha iyo tutakibonye bakomera abana nyine nk'abagira neza hari igihe umwe amuha nk'ikaramu cyangwa ikayi byaba ari ntabyo nyine bakicara biga nabi umufasha wa Fidele avuga ko ubushobozi bwose bwabashizeho bakaba basaba abagira neza n'ubuyobozi kubafasha ubufasha bwo kujya kwivuza no ku mirire y'abana n'imyambaro cyangwa ibikoresho bibajyana ku ishuri iyo tutabonye ikintu kidutunga tujya mu buriri nyine tukaryama 07/2/1582/84/94 ha Fidele umuyobozi w'akarere ka Nyamasheke wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage mu Kankusa Satanazi avuga ko batari bazi ko Fidele yahagaritse kwivuza cyakora ngo bamufasha kuko iyo yajyaga kwa muganga ibutaro yahabwa agatike uriya mugabo njye ntago namenye ko yahagaritse kwivuza nibwo mbimenye ariko kimwe nk'abandi bose bahabwa ubufasha bwo kujya kwivuza si we wenyine dufite benshi ubwo ni ugukurikirana tukamenya impamvu yamubujije kwivuza tukaba twakongera tukamufasha kuko ntabwo twigeze twebwe nk'akarere twanga kumufasha ntabwo ari iyo mikoro kuko na mwanya wiwe dufite nabo tugirayo tugacumbikira hanze y'ibitaro bitewe na kesi baba bafite z'ibutaro ahubwo we ubwo ni ukuza gukurikirana impamvu yaba yaratumye nyine adropinga akava muri sisiteme kuko twebwe twatangiye sisiteme yo gufasha umuntu kumuha amatike yo kujya kwivuza niba ibikenerwa mu kwivuza n'ubundi tuba twatangiye ntabwo tuba turi busubire inyuma kereka ikibazo cyiwe gikemutse rero ni ukuza gukurikirana impamvu yatumye nyine avamo atakara hagati aho ngaho Fidele afite umugore n'abana 4 gusa nubwo kubona amafaranga yo kwivuza bikiri ingume no kurya nitombora kuko batunzwe n'abaturanyi babibura bakaryama Akimana Ernest BTN TV mu karere ka Nyamasheke Bamwe mu rubyiruko rwibumbiye muri koperative Imboni z'Impinduka. Ikoperative ibarizwa mu karere ka Ruhango. Ihuriye mu rubyiruko rwarekuwe nyuma yo kunyuzwa mu bigongororamuco kubw'imyitwarire mibi ndetse n'ibyaha bigiye bitandukanye. Bavuga ko ngo nyuma yaho banyujijwe mu bigongororamuco cyane cyane ahazwi cyane nk'Iwawa. Kuri ubu ngo bahinduye imyitwarire. Ariko ngeze yo mbona nanjye igihe ntakaje
sinzapfa kukigarura muri njye ariko bitewe no kwihangana bityo ngeze mu muryango wanjye ngarutsemo nagarutse ako mfite intego irenze iyo nari mfite ubu nanjye hari byinshi maze kugera bya kugororwa njyewe nari umuzungu zayo nkora mu buryo butemewe n'amategeko tuhasanga bagenzi bacu kubera rero iyo migenzereze twabanaga nayo byabaye ngombwa ko duhabwa abafasha mu nzira bagenda badukurikirana mu kutwigisha nyuma tujya kwigayo n'imyuga bakakanya izo nyigisho twahawe n'abafasha mu nzira ba psychologists nizo twazanye Ngwijeja nipo umukozi w'ikigo cy'igihugu gishinzwe ibigongororamuco aganira na BTN TV yavuze ko ngo urubyiruko rutandukanye baruhaye izina ry'imboni z'impinduka mu rwego rwo kubafasha kwigirira icyizere ndetse no kubafasha kuba intangarugero aho batuye iyi gahunda y'imboni z'impinduka ni izina twahaye abantu barangiza mu bigo ngororamuco yego dushaka kububakamo icyizere ko guhinduka bishoboka bakaba intangarugero aho batuye naho bakorera bagashyira mu bikorwa amasomo bigiye mu bigo ngororamuco ariyo gukora cyane gukunda igihugu gukunda umurimo gukunda umuryango bakayashyira mu bikorwa ndetse bakirinda icyari cyo cyose cyatuma bongera gusubira mu myitwarire ibangamira abaturage. Ku ruhande rw'abagize koperative imboni z'impinduka bavuga ko ngo bazakoresha neza inkunga bageneye na polisi y'igihugu ngo bazayifashisha bakora ubworozi bw'amatungo magufi. Ubworozi bw'ingurube tugiye gukora benshi tubufitemo ubumenyi. Ku buryo rero nta mpamvu yo kuba dufite intego yo gufatanya tugatera imbere. Ku murongo wa telefone umuvugizi wa polisi mu ntara y'Amajyepfo Emmanuel Habiyaremye aganira na BTN TV avuga ko ngo impamvu nyamukuru bakomeje kwita kuri uru rubyiruko rwagiye rwiga mu bigo ngororamuco bigiye bitandukanye ngo ari ukururinda kuba rwasubira mu byaha ngo byatumye bajyanwa mu bigo ngororamuco. Ni polisi y'igihugu yego n'ikigo cy'igihugu gishinzwe ibigo ngororamuco hari gahunda turimo yo kugenda dusura abantu bari cyangwa se bitwa imboni z'impinduka n'abantu bagororewe muri biriya bigo kubera ko imyitwarire bari bafite nyine numva mbere kugira ngo bajye kugororwa hari ibyo babaga barimo bitari byiza ariko cyane cyane bijyanye n'ibiyobyabwenge n'ibindi bikorwa bijyanye no guteza umutekano mukeya bakagenda hariya bakigishwa byinshi kubagorora nyine bakabagorora mu buryo bwa ntekerereze bakaba ariko kandi bakigishwa n'imyuga kandi harimo n'ubufasha bujyanye n'amafaranga ariko nanone bijyanye n'umubare w'abagize izo koperative zabo urumva rero ibyo bintu byose tubibafashamo nyuma yaho bagaruye mu buzima busanzwe batangiye urugendo rwo kwiteza imbere iyi ni BTN TV ngendi Mahoro Samsoni aha nindi mu karere ka Ruhango ndi mu ntara y'Amajyepfo.